Umva niko agahungu ndagufasha. Ubundi nguhamagara ukanga kunyitaba, ubundi unyibwirishwa ngo uri mu kazi. Ahangaha uri ni mu kazi. Niko agakobwa. Agakobwa imihezo, njye ntabwo ndi umukobwa wa so. Ndakwiyamye. Wowe. Mwana kamera mwereke. Mwana kamera mwereke. Mwana kamera. We. We. Tandukanye. We muchaza. Mundeka ngakuru. Tuzara tuvugane. Tuzara tuvugane. We. Nawe wicara hariya mukobwa. Buretse nawe wicara hariya tuvugane. Wicara tuvugane. We mwaretse we. Urumva? We mwaretse. Agahungu we nawe. Wowe. Wicara tuvugane. Amafaranga naguhaye. Aha turi ni mu karere ka Bugesera, umurenge wa Rweru, akagari ka Kinambwe, umudugudu wa Gasenyi, nibwo twasanze abakobwa batatu bararwana. Dore ko harimo n'abahungu babiri, dore ko umwe bamwita Joshua, dore ko uyu muhungu bivugwa ko n'ubundi bisanzwe ari umuhehesi, ngo dore ko akunda abakobwa, dore ko avuga uyu mugore ko yagiye mu kazi kandi atagiye mu kazi, dore ko bivugwa ko uyu musore ko akunda abakobwa benshi. Nibwo yaje gusurwa na sheri we akamugwa gitumo, nibwo twamuganirije atubwira mwubu buryo. Urebye nyine ntabwo narindi kumuca inyuma, ahubwo nkunda umugore wanjye cyane, nuko sinzi n'icyaho kiba cyanaturutse. Ubundi umugore wanjye ni uyu. Mba makize wewe mba mucha urumva ko ukiri umugabo wewe mwicare tuvugane bimeze gutanga. Dore ko barwanye rukabura ruca, dore ko twabaganirije ntibyashobotse ko tubaganiriza, dore ko bari mu mirwano myinshi, dore ko uyu musore bamurwaniraga bigaragare ko bose bamukunda. Nibwo twabegereye tubaganiriza mwaya magambo, nibwo batubwiye gutya, dore ko umukobwa w'ukuntu yatubwiye. Umva njye manze mbabwire, aka kagabo mubona njyewe ni gatama yanjye ibana, ntago njyewe yancika. Njyewe akagabo karaje karantereta, karaza karambwira ati rero mugore we ufite ibintu byose, njyewe nta kintu mfite, mbabarira umbe hafi, njyewe nzajya nkukora buri kimwe. Njyewe nafashe amafaranga nyakura kuri koti nyakano kagabo kakamureba, njyewe natayama njyewe ndahamagara RIB, kano kagabo karamu amafaranga yanjye. Abanyamakuru mumfashe mundenganure. None uyu musore kuko murakundana cyangwa n'ibindi? Mwaka kabwa rero njyewe None uyu musore kavuga ko uyu muhungu ko bivuga ko akunda uyu mukobwa, wowe ubyumva gute? Wowe ko uyu musore bavuga ko akunda uriya, byose ubyumva gute kandi tubasanganye rero? Ngaho rero nk'abanyamakuru mwamwe mwansanze hano, kari kumbwira ko kankunda, kambwira ko kazamfasha buri kimwe. Ni gute akagabo kaga gafite undi mugore kambeshya njyewe nk'itangazamakuru? Mumfashe mundenganure amafaranga yanjye kayame pe kayame nakika. Dore ko uyu mukobwa yatubwiye mwaya magambo, akatubwira afite agahinda kenshi, bigaragare ko yakundaga uyu musore. Nibwo twegereye uyu musore tumuganiriza mwaya magambo, dore ko yatubwiye. Icyo nababwira njye ntabwo nkundana n'uriya mukobwa rwose, ntabwo nkundana n'uwo muri mukobwa, n'amafaranga avuga ngo yatanze yahaye ndetse mani ngiye nta mafaranga mani yigezamo, ahubwo shetu nigeze ko bivuga ko ari amafaranga yaguhaye ukayamurya bimeze gute? Yarabeshya, hari ayo namukoze mu mufuka. Ko we none we kavuga ngo ukunda abakungu benshi, ukunda abakobwa, bimeze gute ubundi muri makeya? Nibyo koko cyangwa barakubeshya? Oya njye mfite uburenganzira bwo gukunda uwo nshaka. Ufite uburenganzira bwo gukunda nyine ni wowe sheri, ni wowe mba ndi kuvuga, ariko ni wowe mba ndi kuvuga. Mfite uburenganzira bwo gukunda uwo nshaka. Ari wowe uyu nyine ubona turi kumwe, urabona natamutaye, ntabwo njye ndi kumwe nawe. Dore ko twavuganye n'uyu musore tukamuvaho tukajya ku mukobwa bavuga ko barimo baramurwanira, nawe twamuganirira tubwira mwaya magambo. Umva nkubwira wa munyamakuru we, sinzi n'uwo guhamagaye, sinzi n'ikintu cyakuzanye hano. Uyu mugabo ureba hano, mwana we reka mbanze ntuze. Uyu mugabo ureba aha ngaha ni umugabo wanjye, twarasezeranye, urukumva dufitanye abana, njyewe twamenyanye mfite amafaranga yanjye, urukumva ambwira ko ankunda, urumva turabana dufitanye umwana umwe. Ariko njyewe umuntu yampamagaye inshuti yanjye arambwira ati ngwino urebe ahantu umugabo wawe yicaye n'akandi gakobwa, urumva Ndaje nsanze umugabo yicaye ahangaha arimo aranca inyuma, arimo arasomana n'umukobwa. Ariko abagabo b'iki gihe bindashima, nta kazi ugira, ni njyewe ugutunze. Dore ko twavuye k'uyu mukobwa tuganiriza n'uyu musore muri make atubwira gutya tumubaza uko. Ariko mumbarize no mugore wanjye, sibyo? Mumbarize no mugore wanjye ni ukuri kw'Imana. None reka mbanze mbabata, kuba wicaranye n'umuntu bivuga ko muri guteretana, kuba ndi kumwe n'uyu muntu bivuga yuko twari kugeza ubona musore, kugeza ubona musore ari njye nawe ninde turi kumwe? Si ngo yicaye aha. Dore ko barwanye rukabura ruca, nibwo twabaje uyu musore tumubaza abakobwa babiri atubwira uwo akunda koko bose bave mu rujijo. Dore ko atubwiye mwaya magambo. Oya njye nta nicyo mfite cyo kuvuga ahangaha, uwo nkunda ariyizi ni nawe ubona twicaranye. Ariko uburetse bamutubwira uwo mukobwa ukunda muri bano. Umukobwa nkunda nawe urabyibwira mani, nta bwenge se ufite. Nibwo twagarutse muri rwa rugo, nibwo twegereye umuhungu umwe wa Murakiza, dore ko twavuganye nawe akundi bakwita ngo iki? Ngiye banyita Sindi Kubwabo Saidi. Dore ko uyu musore amwita Sindi Kubwabo Saidi, niwe twegereye atubwira mwaya magambo. Uriya mugabo ubundi muri make bimeze gute? Ni ukuvuga ngo uriya mugabo n'uriya mugore, kariya kagabo ngo kaje gutereta uriya mugore w'ubuhangaha. Umugore araza musanga muri uru rugo. Njye nari nitambukiye haruguru ngiye kwifatira akantu ngaho kuri botike kwa Murokore. Ubuhanga harimo induru, ndinjira ninjya nsanga abantu bari kugigirana umugore, ariko bari abagore barankubise bagakubitwa n'inkuba, barankubise urumva uzi ko bankubise, njye nagenda bakiza wabibonaga urumva rwose. Ariko ni ukuvuga ngo uriya mugabo nawe ni imbwa. None barakundana bose, arabakunda cyangwa? Uretse kariya kagabo gafite gahunda yo gukunda wowe, kariya kagabo koko. None ko barwanaga bankaho nyine bamufuhira muri make, watubwira muri make nyine uko byatangiye nkaho twagusanze Murakiza? Byatangiye gute? Abagore si wese ubazi. Ni ukuvuga ngo yaje gutereta umugore we w'isezerano aramufata amusanga hano. Urumva umugore w'isezerano nyine nawe ufite umugore agomba kurakara, nawe yarakaye rero ahita afata kiriya, niba ari ikiriya ntabwo mbizi njyewe, ntabwo mbizi. Ariko barankubise koko ngo ngururore banimbaguye bagakutwa na nyamuzi. Dore ko twavuganye n'uyu Sindi Kubwabo Saidi, dore ko ari umumama twegereye, tubona ko ari umumama mukuze w'umukecuru, turamwegera dore ko twamuganirije. Mama bimeze gute ko barimo bararwana ahangaha muri make, bapfaga iki mukecuru? Yewe ahangaha nta kigenda, aha hano habereye imirwano, twari duhagaze hano hirya nigiyeyo, njye urabona ko nshaje, nigiyeyo ngo uriya migirigiri y'abagore n'abagabo batanyica. None ko bigaragara ko kubonajemo hano muhari muri make byatangiye muhari mwese, cyangwa wabibonaga cyangwa? Nagahomamunwa nabibonaga. Umugabo yaje aricara atereta umukobwa, umugore we arabafashe rero sasa banza rwisezerano. Umva baragigiranye, bararwanye, umva wagira ngo niza nka zo muki. Jemise ndiruka cyane ndavuga numva reka nkuremo akaranye ndashaje batanyica, sinari kujyamo ngo njye gukiza ndisazi urabibona, ntabwo nari kujya muri biriya migirigiri y'abagore ubonye uko ari ibi bose ko bafite n'imbaraga. Umva bararwanye, umwe mbona afite afashe umuhini undi afata mbega intambara. Cyakora murakoze kuba muhaje rwose, mwari gusanga umurambo w'uriya mugabo hariya kuko bamurwaniraga ari abagore babiri. Murakoze rwose, mujye mutubera hafi rwose, turabashimiye. Dore ko twavuganye n'uyu mukecuru tukajyaho ko tubabaza ari kumwe n'undi mujama, dore ko twavuganye nabo bakatubwira mwaya magambo. Yari Hakizimana Bilali, Canganya TV.